Igitego cya Buriya rero aba ntabwo bazi gukina. Iyo ngira amahirwe ngewe nkakina ubu ngubu mba nabaye icyamamare muri za Real, za Barcelona, aho hose mba nabaye icyamamare cyaho. Mba nabaye icyamamare cyaho mbese, ku buryo abantu bose baza bandeba umunsi ku wundi, bavuga ati: "Kabisa umukinnyi n'uriya." Ariko ndabona abangaba ntakajyamo kabisa, aba ntakajyamo. Uransekeje ni ukuri, ntabwo wapfa gukina muri Real cyangwa muri Barca. Njyewe? Biragoye. Si impano waba wayikuye he yo kujya gukina, ko hari n'igihe bisaba amafaranga? Wa musore we, icyo kintu uvuze kiragoye pe, kuko tuziranye kuva kera, ubaye utarakinira n'umudugudu habe n'umurenge. Urumva nzapfa ruzungu byakorohera gukina muri Real cyangwa muri Barca koko? Biragoye pe, niyo wabirota wahita ubyuka rwose ukavuga ati: "Ibintu nibeshye ntabwo ari byo." Yego, umutinda rutarya, ariko se waba utazi no gufunga umupira? Rubanda rurigereza kabisa. Uribuka dukina primaire, cya gitego bagutsinze kinyuze mu maguru? Uri kurota rwose, ntabwo Real wazigera uyikinira uko byamera kose. Uretse no muri Real, no mu mudugudu ntibagutora kabisa. Nuko rero nahuye n'ikibazo nkavunika kiriya gikombe cy'isi, u Rwanda tuba twaragitwaye. Nuko rero navunitse, kinkubita ishoti, nta muntu ujya urifunga kabisa. Kiriya gikombe cy'isi u Rwanda tuba twaragitwaye, nuko nari mfite ikibazo navunitse. Ariko hari wari wavunikiye mu nzozi, ntabwo ari mu kibuga, kuko we ntiwanarota uri gukina pe. Umva bro, buretse recrutement y'ubutaha izabe, ibyiciro byose ngiye mba mbizi reka. Ubaye utarakinnye no mu cyiciro cya mbere, mu cya kabiri, reka no mu cya gatatu yewe ntiwigeze ukinamo. Urumva recrutement izaba gute kandi utarigeze ukina no mu cyiciro na kimwe muri ibyo nkubwiye? Usibye ngewe no kunsebya, n'icyiciro cya mbere cy'ubudehe nakigiyemo. Nkanswe umupira, n'icyiciro cya mbere cy'ubudehe nakigiyemo, noneho uri munsebya aho ngaho. Komereza ubyigane. Yewe, ni icy'ubudehe koko. Rafiki. Rafiki we. Rafi. We Nzapfa Ruzungu. Nzapfa Ruzungu. Umva se. Tuvugane mwana. Akira urebe. Abantu hamwe ntabwo njya mbizera kurungarunga mu mageto y'abantu. Aha, Nzapfa Ruzungu cyangwa wararanye icyaha. Garukiriza ngo ibyo ntabwo bikureba, mbwira ikikuzana. Aje nkuzaniye boro nyine. Wari ubwoko ki? Mubibona se ho, ntabwo uzi kureba. Ngo ni ingufu, ngo ni ubwoko ki? Ni agahunga. Akawunga? Eh, None hano kwanditseho ingufu. Ingufu nyine gatuma ugira ingufu nyine, imbaraga. Okay, nangaho ushaka? Namwe 7000. 7 ni menshi shaka. None se urareba yajya munsi? Reka kankwereke. Ni agahunga keza, original. Ntabwo Number one quality, ntabwo uri kubareba, ni umweru dede. Ni keza cyane. Ni Reka nkwereke, ngiye kugukubita amafaranga 2000, n'ubundi ni boro. Eh, ari boro yabaye igicomani utetse kubesha nawe. Ese ko ari boro, hari ubwo wigiriye mu iduka? Ngiye kuguhereza amafaranga 2500. Data we, wora yawe ubusore nkawe kuko urumva ayo mafaranga uri kumayamara iki? Ngiye kuguhereza inote ya 2500 cyangwa se mo kimwe mpite nkuhereza 2800, kuko arega iyi kawunga ntabwo nyize, nshobora no kuyiteka nkagira ngo ni kawunga ndetse igahita isura ikibera igikoma. Okay, kubera tuziranye uzapfa ruzungu, n'ubundi kubita inoti ya 4500. Kankwereke, ngiye kugukubita inote y'3000, ubundi nawe naremera ushobora kuza ukayayanyaka nkayaguhera ubuntu. Ngiye kuguhereza inoti y'3000, ugende wibereho neza cyane. Data we, Mana y'isi n'ijuru, tutabeshanyije nkubita bitatu atanu muhe umuzigo. Reba, n'ubundi nawe uri kureba ko ari number one nyine, ari ya nimero ya mbere nakubwiye. Genda wikorere igituza, n'ubundi dore n'ubundi ndikorota. Cunga neza urebe. Njye ntabwo nzi kuvuga menshi. Akira, ni 3000, akira. Bitatu ntabwo nayafata, reka reka, bitatu atanu niyo makeya, n'ayandi urarenzaho. Ntacyo. Kanigendere, ntabwo nashinje nawe, ndajya amayinite yame n'ubundi yame, kubera uri uwanjye n'ubundi. Kazaza kanasha mubwire nzeye. Mana yanjye, sinamata wawe. Sinishura neza? Urishura neza, ariko ntabwo ari neza cyane, ntabwo wishimishije. Iyo si 3000 ku biryo uzarya ibyumweru 2 bigashira, aya ngaya si bu ako vunjira iyi note y'1000, ari umuntu ugiye guha 200. Nshanda kuvunjira se ugira ngo nubwo nakwimaye yonyine ayapfa? Aya mafaranga yose mfite shaho, urabona wayamara sha? Nyine n'amafaranga uyafite. Sawa, nayo Imana ikagende, tuzavugana, nzongera nkuzanire indi mizigo nakure. Sawa musaza, nigashaka uze kundabura nze nirireho. Sawa. Naguze kabisa, ubu ngubu nibwo navuga ko nguze boro ku 3000 gusa, hafi ibiro 7 byose by'akawunga. Ngo ni n'ingufu. Kabisa aha ngaha naguze. Kanze ndebe ikintu nisukamo ubundi mpite ncomana na teke badafunguka. Ndahashe pe. Kamanze ne ndajya mu kazi mu kanya. Data we, uyu munyago amaye buranda. Amaye buranda, ndagasa nanjye ngo nguze boro, amaye buranda. Buranda ngo ni akawunga amaye. Ye baba we, uyu munya yama byose ni buranda. Ni buranda, dore ni buranda. Gusa yagize ngo ndi ingurube. Uyu munyagwa ntabwo arancika. Ntabwo arancika uyu munyagwa. Buranda? Amwita buranda ngo ni kawunga amaye. Data we, oya. Ntabwo yancika, ntabwo byava mu rugo. Urama petit frere, meze bite? Nta rufunogo mboneyeho. Umurwayi ari haruguru yicaye. Niho yicaye. Okay, asante. Kadogo, adamaje kurya ibirayi bingana? Bitandatu bangana n'amafaranga angahe? Ubu ninjya kino muraba bibaye bingahe? Sawa. Ninde wakwigishije kubiteka gutya, Kado? Mama. Birateketse. Hari n'inkoresha n'ubukwe, nzakubwira uze ugire kamere hepfo byoshe ko Nawe. Ikirungo kikavuga kiko kikase kari mu Bushinwa. Mama, byageze mu Bushinwa. Urahenze kandi bamugeni ngahe ngahe datawe banange ko bakwikundira, ariko n'amasi wungutse. Ufono. Yes. Bimeze bite? Ni sawa. None None ikiri kumbaza? Ukagenda ukankubita akawunga, ukankubita ibiryo by'inusu buranda. Ibyo ntabwo bibaho, ashinzwe gufata. Reba. Ubusashize amasaha ngaho uri nkwaye iyo boro. Gabanya amagambo aho ngaho. Ibi ninde wabimaye? Ntabwo ari wabimaye. None se amasaha 3 arashize, ku cyo uranzana? 3 y'ikisha, 3 y'iki? Wowe urimo kunuburira. Amasaha 3 arashize nkwaye Oya, 3 umuzigo. y'icyo urimo kunuburira? Wakoze Ko njye kugukubita Ushaka kunyegera zikakunuka. turi kumbaza iki? Ko njye kugukubita zikakunuka, hariho uri kwigira inyuma ujya he? Gusa ako gahunga Ukanuburira sha. Manza urebe. Turebe neza. Reba neza sha, ko ukareba ibari. Nabi byigwa n'iki? Reba ukareba Ahubwo ibari. iyo ni imitwe Ikisi? warakeye. Imitwe y'ikisi? Ubwo Imitwe y'iki? ubwo se Imitwe nabibyigwa y'iki? n'iki ko Wowe uri ubwo kuvuga imitwe y'iki? Ariko se ariko se mutugurike babarira babarira murakuriza ibiki? Rekuza, reka. Iki Turambike hano ubundi. Rambika, Ubundi umbwire neza. Umbwire neza. Ukuntu we, sha, we. We, sha. Wowe sha, ukagenda ukanuburira. Muri kumbaza kuba amasaha 2 amaze kuba amasaha 2. Wowe ukagenda ukanuburira. None ko bakufite wabwira umutima mwereke kucyo wabwira amasaha 2 yashize wawe umuzigo wawe. Musigeho, musigeho mwa bagabo, musigeho, musigeho ubwo muri Wowe ushinzwe iki? Murimo gupfa iki? Wowe ushinzwe iki? Murimo gupfa iki? Mumbwire ikintu murimo gupfa aya masaha. Uyu mugabo aramuhaye umuzigo. Oya, ushinzwe Oya, mwikegerana mutongera. Ushinzwe iki? Nshinzwe iki se? Mbwira, mumbwire neza, murimo gupfa iki aya masaha? Uyu mugabo amuhaye agahunga hashize amasaha 3, ari kuza mbaza icyo ubundi. Umusenzi aragenge aza angurisha akawunga kandi ari burandamaye. Ntabwo Mwereke 3000 byanjye. Ntabwo ndimo Ibintu kubyumva. bibaho gute? Ntabwo ndimo kubyumva. Uyu nguyu yakugurishije kawunga? Angurisha akawunga kandi ari buranda amaye. Ugeze Kandi aho bambwiye ko hari akawunga. Mwere kuvuga, mwivuga byinshi, ntabwo ndimo gusobanukirwa. Mumbwire, we akuzaniye kawunga, ugeze mu rugo usanga ni burandi? Yes. Niko byagenze wa mugabo? Ngera amuhaye agahunga kazima. Urakubitwa. Wamuhaye kawunga nzima? Amuhaye agahunga kazima, original number 1, qualité nimero ya mbere. Wa mugabo we, karimo Kandi ari buranda, tugende nyikwereke ni Akaburanda- buranda. Kutayizanye imbere yo kujya amasaha 3 yose, kucyo wabimbwiye? Uretse Umwanya uretse mwere namaze ndimo kuguhiga sha. Mwere guterana Uzi amagambo. umwanya namaze ndi kuguhiga. Mwere guterana amagambo. Murekeraho, murekeraho. Ari uyu nguyu akugurishije kawunga, wayo ngo ugezeyo usanze ari buranda, ibyo bintu ntabwo byumvikana. Ushobora kuba wananyuze hari ahantu ku kabari ugafata agacupa, abandi bantu bakabihindura, bakakugurana, bagatwara akawunga bakaguha buranda. So rero ndumva uyu nguyu nta kosa afite, kuko ikosa ryaba rifite wowe, kereka nimba nawe hari ukuntu waba wabigenje. Mbwira, nsobanurira neza, hari ukundi kuntu wabigenje? Njye namuhaye ibintu bizima, namuhaye agahunga kazima. Wamuhaye kawunga nzima? Gahunga original aho. Wowe wabigenjeje ute? Byanga byakunda hari ahantu Uzi wanyuze. ahantu yansanze? Nari nkikiryamye, nari ndi mu buriri, nawe wanankanguye ngize ngo ni igisambo kine, nanjye no kumukubita n'amenyo nenda y'amaramba kuko yankanguye byatari. Reka rero nkubwire, nimwumvikane. Ibintu byo kurwana ntabwo ari ngombwa. Ibintu byo kurwana ni uguteza intambara, ibi nta kintu bikemura. Ubuse iyo uza ukamwica, ko bari kugufunga, bari kubigenza ute? None nkawe urabivugaho iki? Icyo nababwira ni kimwe. Ubundi se agura yaguhaye fagitire? Ayima byaheze. Urumva ko nawe ufite amakosa. Ibutaha nujya kugura ikintu, ujye ukigura uzi aho ukiguze, uzi kampani ukiguze nacyo. Uyu nguyu ashobora kuba yagiye kubyiba, urabyumva neza? Nawe ukagura ibyibano, nawe uri igisambo, bivuze ngo nawe uri igisambo. Reka nkubwire rero, nzapfa ruzungu, niba wari wamuhaye amafaranga, kuraho. Umeze nk'umuntu n'ubundi wariwe n'imbwa. Kuraho rwose, igendera utuje, igendera utuje, wumve nta mutima mubi, ubwo wahombye. Ariko ibutaha pay attention, ujye umenya yuko bagomba kuguha fagitire. Boro muntu wanjye, reka mwihore n'ubundi 3000 bijyane ntawupfusha uwatabyaye. Gutwara ngewe nzapfa ruzungu 3000 ni nko kunyara mu kigo. Wumva icyo nkwemerera? Gashyireho rata. Ni nko kunyara mu kigo. Uzapfa kinyamwuga, ahubwo ntabwo azapfa kizungu. Gutwara 3000 ngewe ni nko kunyara mu nyanja. Wakiraho n'ubundi nanjye wasanze mfite gahunda yo kwikarabira kamene ya biva, none se n'ubundi kukankoze. Fatiraho, komeza, uzapfa kinyamwuga ahubwo. Kamene y'ibibira sha, n'ubundi nta data we. Baba we. Hari uzungu arakankoze nyine, nanjye kamene ya bibira hano. Ubwenge bwari bwiza nuko bwaje kumenwa na bose. Ndaceye hafi umanza nyeye pe, ndanoza ariko. Yababa data we. Ntazi ahubwo nari ndakaraba.